Tugiye kurebera hamwe ese ni iki wakora mu gihe watakaje icyizere, wumva ko ibintu byose byanze. Ni umugabo ugiye gutangira tuganirira. Sometimes Atangiye agira ati: "Rimwe na rimwe horrible things ibintu happen bibi to biba ku bantu beza." Life isn't Ubuzima ntabwo buhora bumeze neza. and it can be Bishobora kuba bishoboka ko umutima wawe urimo uratera cyane. Ushobora kuba wahura n'umunsi umwe muri iyo minsi mibi. It's Nibyo. okay. Nibyo. It's okay Nibyo to kwiyumva nk'aho that darkness. uri muri iyo minsi neza ukayiyumvamo. Hari igihe ibibazo biza n'ingorane bikaza, bikongera bikaza, bikagaragara nk'aho ari njyewe, ibyo bintu bikanyataka, bikataka urugendo rwanjye. Look for the lesson in it all. Ati: "Shaka impamvu ya byose ahubwo." You will grow through what you Uraza go through. kubivamo ari uko wabiciyemo. Ikibazo kiba gisigaye, ese ufite ubushake bwo When kubicamo? those bad things Mu gihe ibyo bintu bibi byabaye, what are you going to do? waba ugiye gukora iki? Aho ntiwaba ugiye kureka ibyo bibazo bikomeye cyane bikigarura amarangamutima yawe ndetse n'inzira wakoresha kugira ngo ubivemo? Ese waba ugiye kugwa ukajya hasi, ugacika intege, cyangwa ugiye kubicamo ibyo bibazo bikemure n'imbaraga nyinshi ndetse no kwihagararaho gukomeye? Ntekereza ko uzi umwijima icyo ari cyo. Ndabizi. Rero haguruka urwane, rwanya uwo mwijima, wihunze uwo mwijima, ahubwo witeho, jya muri izo mbogamizi uri gucamo. Nta birenze uburyo urimo ubikemura. Tangira urugendo, ukomeze iyo ntambwe urimo. Buri munsi, nta birenze ibyo ugenda ucamo, haguruka utangire urugendo, utangire ugende, kandi ntumanike amaboko, ntutsindwe. Ndetse wibuke ko ati ujye wibuka ko ibyo bihe urimo biba bigoranye mu gihe urimo ucamo uwo mwijima wenyine, ariko nta birenze ibyo bintu bibi urimo ugenda ucamo. Icy'ingenzi ni uko wibuka kudahagarara, ntiwihe akaruhuko. Wibuke yuko udagomba gutinda. Ibuka kandi gushyira ikirenge cyawe mbere y'iby'abandi. Fata intambwe ya mbere, utangire ugende. Tuzarwana, tubirwanye. Muri iyo mirwano ndabizi ko tuzatsinda. Niyo yaba nta mirwano ihari, nta ntambara, tuzatsinda kubera ikidutera imbaraga, kuko ntikizigera kimanika amaboko. Muri iyo mirwano, muri iyo ntsinzi ikomeye cyane, uba ugomba guhora witeguye. Nubwo waba urimo uca muri ibyo bibazo bikomeye cyane, biba bisaba guhagarara ukarwana. Icyo nicyo bita gutsinda. Aracyatuganirira, ndagira ngo wumve. Ati: "Ntuzigere wiyemerera yuko hari ibizakugira imbata. Ndabizi ko hari igisubizo cyabyo. Erega nta birenze ibyo urimo." Ati: "Nzi ko bizahari inzira yo kubivamo. Icyo ugomba gukora ni ugukomeza guma kuri uwo mwimerere wawe wo kwihangana. Nyuma y'umubabaro wawe hari ikindi kintu cyiza kizaza."